Akaririmbo ni aka Christopher, njye nitwa Kai Proctor, kitwa "Belong to Me". Indirimbo nkizi, like, subscribe, share na comment. Ntago nakwizera ko uyu ari wowe wa wundi nahoze nshakisha ubuzima bwanjye bwose. Ntabwo nshakisha umuntu utunganye, ariko nka buri kintu cyo muri njyewe ubu ni njye nawe, mukundwa. Mbwira, ese nawe uranshaka kugira ngo ngufate, ngukomeze, ibyiringiro n'ibyiyumviro mbishyire kure? Igihe cyose niba uba ufite irungu, uzampamagare, nzagushakisha ahantu hose uzaba uri. Igihe cyose uzarira, uzaze urire, urire ku ntugu zawe, nzakuririmbira indirimbo, uzane gagvamu. Ndabizi ko uri kugwa, ariko humura, ndahari, ndagufite, ntuhangayike. Indirimbo ya Christopher. Ndabizi ibintu, ndabizi ko nta marangamutima. Wowe mfata ikiganza, ndakujyana ahantu hose mfite. Mukundwa, urabizi ko ujya uncanganyikisha ibitekerezo, uri uwanjye iteka. Nzakurikira izuba, nzakubera umuyobozi igihe cyose uzaba uri mu biganza byanjye, kandi uzaba ufite umutekano. Mukundwa, urabizi ko umutwe wanjye uwushwanyuza, uri uwanjye kandi bizamera neza, njye nawe tuzamera neza. Ni akaririmbo yumva kuri mikoro, nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi, like, subscribe, share na comment, tukaguha indirimbo wifuza muri video ikurikira. Buri munsi, buri joro, igihe cyose uzajya umpamagara ubishaka, nzaba mpari nze kukureba. Amaguru njye nzayabangira ingata yo, nzagushakisha ahantu hose uzaba uri. Ese ntabwo uzi ko nzagenda, nkagenda ahantu hose hagoye? Ntuzigere uva iruhande rwanjye kugeza tukiriho cyangwa no mu bundi buzima buzakorerwa. Igihe cyose uzashaka kurira, uzaririre ku ntugu zanjye, nzakuririmba indirimbo ntume uzana mama. Ndabizi ko uri kugwa, ariko humura, ndagufite, ndagufite, humura yo. Ndabizi ko nta favor ushaka, wowe mfata ikiganza, ndakujyana ahantu hose ndi bujye. Ntuhangayike, kubera ko wowe utuma ibitekerezo byanjye bijagarara, uri uwanjye iteka. Nzakurikira izuba, hanyuma nawe umurikire. Igihe cyose uzaba uri mu biganza byanjye, uzaba ufite umutekano. Urancanganyukisha ibitekerezo, mukundwa yo, kandi uri uwanjye iteka ryose. Indirimbo ya Christopher yitwa "Belong to Me", yitwa Kai Proctor.